mwese mukurikira BTN TV muri aya masaha uyu ni umwanya tubageza ha makuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira mu karere ka Musanze abakozi b'ikigo Mass Building Limited basaga 200 babyutse bakoreye igisa n'imyigaragambyo ku biro by'intara y'Amajyaruguru na umunyamabanga nshingwa w'ikorwa kagari ka Nyakanazi yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenza cyaharibu nyuma yo gukubita umugore wakamukomeretsa ndetse ngo kanamukandagura mu nda ashaka kumukuramo inda hanze y'u Rwanda turaza kwavuga ko inyeshyamba z'umutwe wa M23 zongeye kuvugwaho kugaba ibitero ahitwa Runyoni muri teritwari ya Rucuru ni muri Kivu ya Ruguru muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo na mu gihugu cya Uganda hadutse umutwe mushyuri kwica abapolisi ugambiriye guhirika perezida Yoweri Kaguta Museveni Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nangiye umufasha Fabiola ndi kumwe na Jeff Niyonzima ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze munyemeye duhere kuri inkuru yo kuri uyu wa gatatu nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame amwe n'abandi bayobozi b'ibihugu bo mu muryango wa Afrika y'Iburasirazuba East African Community bari mu nama idasanzwe y'uyu muryango mu byigamije harimo no gusuzuma ubusabe bwa Repubulika na Demokarasi ya Kongo bwo kwinjira muri uyu muryango Inama irimo gukorwa hifashishijwe uburyo bw'ikoranabuhanga yitabiriwe na Perezida Paul Kagame Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda Samia Suluhu wa Tanzania Uhuru Kenyatta wa Kenya Vice Perezida wa Burundi Prosper Bazombanza uhagarariye Sudani y'Epfo hamwe n'umunyamabanga mukuru wa East African Community ariwe Dr Peter Matuki ikurikiye iherutse gukorwa n'akanama k'abaminisitiri bahagarariye ibihugu bya East African Community tariki ya 22 Ugushyingo uyu mwaka yemeje ko Repubulika na Demokarasi ya Kongo yujuje ibyangombwa byo kwinjira muri uyu muryango kwemerera Kongo kwaba baminisitiri kwashingiye ku busesenguzi bakoze kuri raporo yakozwe n'intumwa za East African Community zoherejwe mu mujyi wa Goma na Kinshasa kuva ku itariki ya 25 Kamena kugeza ku itariki ya 5 Nyakanga uyu mwaka gukora ubugenzuzi bugamije kwiga ku miterere y'iki gihugu gishobora kuba umunyamuryango mushya aka kanama k'abaminisitiri ubwo kari kamaze kwemeza ko Kongo yujuje ibisabwa ngo ijye muri uyu muryango basabye abakuru b'ibihugu guterana nabo bakabyemeza iki cyemezo kikaba cyitezwe uyu munsi Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yasabye ko umunyamuryango wa East African Community muri Kamena aho mwaka 2019 ubwo Perezida Paul Kagame yari umuyobozi mukuru uyu muryango Muyandi makuru twabateguriye abaturage batuye mu kagari ka Gateko ni mu murenge wa Jari mu karere ka Gasabo baratabaza nyuma yo gufungirwa amazi igihe kingana n'imyaka 2 ni nyuma yaho rwiyemeza mirimo wishyuzaga y'amazi ngo yambuye leta ndetse kurubaka bahi yarabafungiye n'umuhanda byinshi kuri nkuna mugenzi wacu Kevin Christian Aba baturage bavuga ko batibaza impamvu bamaze iyi myaka yose badafite amazi nyamara bo ntakosa babifitemo imyaka 2 tutavoma kandi tuvoma ahantu kure ahantu bitabugarama impamvu y'amazi adahari nyiri kuyafata yari yarayafashe araza akajya vomesha mu kuvomesha yageze aho ajya mu mwenda wa saki ntiyigeze ajya kwishyura mu wasake yo ihitiza irayafunga Imaze kuyafunga nyiri kwishyura ntiyagiye kwishyura niba hagataho nibatubwire icyemezo nk'abayobozi bagomba gufata Ikibazo dufite cy'amazi rero kimaze imyaka 2 tutagiraho tuvoma tujya kuvoma mu gashyushya amazi yafunzwe kubera ko nyirayo wari warayasabye wari warayatse ngo afite ideni rya wasake tukaba dufite ikibazo kidukomereye cyane kandi mwadufasha kudusabira inzego z'ubuyobozi kugira ngo zibashe kudufasha kuba twabona twavoma abaturage bajya kuvoma hirya hanga mu manga uri kubyumva abenshi hanga kuri uno musozi barwaye inzoka uri kubyumva zatewe nayo n'amazi mabi bavoma mu mikoki hirya hanga amazi y'imvura ihurura uri kubyumva noneho ikindi gisigaye muri kabizoza hepfo naho bafite amazi ariko ni ukuvuga ngo twebwe ikibazo cyatewe nuko Burunome wangaha yafashe amazi bagahita bayafunga bamaze kuyafunga rero natwe iyo myaka yose ikabishize n'amazi dufite kuri uno musozi umuntu yaturanye n'ikigega biratangaje kuba umuntu yegeranye n'ikigega akajya agafatina intera akajya kuvoma bugarama bavuge bati abaturage mwikoremo tunabimenye twicyure wasake none tugire dute ariko umuntu avome kuri aya mazi kibazo hari uwa wayafashe agoronon yambuye leta
ubwo rero nta amazi tubona turagenda tukagura mu baturage tugasaba tugatera tukaje kuvoma za Bugarama bavuga ko atari amazi gusa kuko uwatumye babura amazi ari nawe wafungishije imihanda ibiri igana mu mudugudu wabo yanga kwica mu isambuye ibinemezwa n'ubuyobozi bw'uyu mudugudu warakaswe ugeze hari urahagarara ariko nanone wamara kurenga ubutaka buri hano wagira munsi y'urugo rw'uno mukecuru umuhanda ugakomeza kuko nubundi hari abantu batuyeyo bibaye byiza nabwo uwo muhanda wakomeza bahamaga nyir'ubutaka ninde ni yitwa Shumbusho Vedaste wagakomeza kugira ngo nabari hirya bakeneye kugeza ibikoresho ku mazu yabo cyangwa bagomba gusana amazu yabo babashe kuhageza ibikoresho neza Runome yarabyanze ahita ateramo n'indabyo dore muri kubona ko yatema n'ibintanga kandi umuhanda ukomeza ugenda kandi uruwa muhanda ukomeza ugenda hirya atuye n'abandi baturage ubwo twasabaga ngo leta rwose iturenganure iziducira ino mihanda ikomeze igende kuko Goronome nawe ni umuntu urumva kandi natwe turi abantu ubwo rero agomba kudufasha imihanda igakomeza igakomeza ikagenda iyo mihanda yarakaswe imwe umwe nguyu gutya nuri yo kwitiyo uramanuka ariko ikibazo tugira cyahariya no kuri ya muhanda utazamuka ngo ukore ku kigega ugera hariya ugafunga hari n'undi turuka ku muhanda principal uri ya munini ukata nanone hariya haruguru nabwo ugera hariya ukanigwa harimo umurima we gutya muhagati umurima wande wa Goronome ubwo rero ikibazo ndese abaturage bavuga bati twebwe ku kibyo iki twatanze ubutaka ba bagakata imihanda we nukubera iki atagutanga ngo nawe imihanda tuyisangire twese Shumbusho Vedaste ugarukwaho kuba nyirabayazana w'ibi bibazo byombi bafite yatangaje ko amazi yayahagaritse kuko yahombaga gusa azayafungura mu ntangiriro z'umwaka utaha naho icyo umuhanda ngo isambuye iri mu buhinzi si mu miturire ariya nari mfite ivomo nkabona nta nyungu mfitemo ayo nahembaga umukozi ayo na koreshaga iyo byabaga byapfuye hanyuma rero nza kuba mbihagaritse ariko ndateganya n'ubundi kuzongera nkari fungura ariko maze iminsi mvuganaho n'umuyobozi wa hariya nawe mubwira ko zongera ngafungura wenda abantu ubwo bagenda biyongera buryo abantu bari ukuntu bagenda batura hanyuma nkazareba ko nakongera kurifungura mwamuteganya kongera kurifungura ryari nibura mu ntangira zo mwaka tugiye kurangira urumva tugiye kwinjira mu minsi mukuru ndateganya ko mu ntangira z'umwaka utaha umuntu yakongera akarifungura uzashaka akanya tuhahurire ntugusobanurire ubutaka bwanjye nabuguze bumeze kuriya nabuguze kuriya hameze hanyuma ikindi zone ubutaka bwanjye buherereyemo ni mu buhinzi umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo w'umurenge wa Jariye bwiye BTN TV ku murongo wa telefone ko iki kibazo bagiye kugikurikirana aba baturage bakaba bafashwa aba baturage bavuga ko atari ibibazo gusa bafite ngo kuko yo banarebye babona barahijejwe mu icuraburindi nyamara imidugudu yindi yose baturanye ifite umuriro w'amashanyarazi akaba ariho bahera bavuga ko n'iki cyakabaye kigwaho bakaba bakwegerezwa amashanyarazi bityo bakaba bafashwa kwiteza imbere Ibarushimwe biho iki Kevin Christian BTN TV i Kigali Arakoze mugenzi wacu Kevin Christian mu yandi makuru twabategure ka tuyakomereze mu ntara y'Amajyaruguru mu karere ka Musanze abakozi b'ikigo Mass Building Limited basaga 200 kuri uyu wa gatatu babyukiye ku biro by'intara y'Amajyaruguru bakora igisa nk'imyigaragambyo aho basaba ko ngo bahabwa ibyo bemererwa n'amategeko muri rambuye mugenzi wacu Gaston Irembere Na abaturage basaga ijana bazindukiye ku biro by'intara y'Amajyaruguru baje kubaza ikibazo cyo kuba barakoranye na kampani y'ubwubatsi yitwa Mass Building aho bakoreraga imirimo y'ubwubatsi mu murenge wa Kinigi wa karere ka Musanze Aba baturage baravuga ko bahuye n'akarengane ko kudahabwa ibikwiye mu masezerano bagiranye n'abakoresha babo aho bavuga ko ibyo basezeranyijwe batabihawe ibintu bafata nk'akarengane gakomeye nk'uko bamwe muri aba baturage twaganiriye babigarukaho ukuntu ipfundo ry'ikibazo rimeze baduhaye akazi muri kontara bandika ko dufite gukora iminsi itanu tugakora iminsi itanu tukaruhuka iminsi ibiri yo kuwa gatandatu no ku cyumweru iyo minsi ibiri yanditse muri kontara ni iminsi tugenerwa na kampani iyo minsi
bakomeje kugenda bayitubikira tuzi ko tuzayifata tuyifatiye hamwe n'iminsi y'ikiruhuko itangwa cy'ukwezi kuko mu kwezi duhabwa umunsi umwe n'igice w'ikiruhuko wakundi uwo munsi bakatubwira ko tuzabihabwa akazi karangiye ibyo barabitubariye ariko ya minsi ibiri bagenda basigarana yo kwa gatandatu no ku cyumweru ntibagira ikintu babitubwira kandi yari iminsi bo batugenera duhabwa muri kontara batwemeye n'ukuvuga ngo kubera ko nanubundi twasabye akazi nta basirikare bahari nta na polisi zari zihari ariko mu bigaragara urukujya kuvamo hari kuza abasirikare kuko nimba kubye bati sinya hano kuramo n'imyenda gira gutya na gutya kandi buryo umukozi amaze imyaka ibiri abari wa mukozi ugomba kugenda neza nta kibazo ubwo ibyo rero nabyo bikagaragaza ko hari ikintu kitaragoba gihari kuba twaje cyane cyane nk'umuntu nimba se ko atabaye umusirikare abakuru ko nabo barabaturage urya hakaza mu basirikare n'iki kiba cyatari kibazo ntango twarakoranye tugirana amasezerano ariko amasezerano twagiranye nto babashije kuyubahiriza utusaba nibitubahirizwa tuzajya nahandi hejuru hisumbuye kuko turi abanyarwanda kandi dufurutse uburenganzira kandi ibyo dusaba nibikuye mu masezerano ntabwo ari byo turi guhemba tubifata nk'iterabwoba kuko niba umukozi yakakubaye arengerwa kuko ahabwa ibyo yakoreye akugira ngo ubimwake umukoreshe wowe ibyo ushaka aba baturage rero bakaba basaba inzego zo hejuru kwinjira muri iki kibazo kugira ngo barenganurwe ariyo mpamvu twaje hano kunze ku rwego rw'intara nk'abayobozi bareberera umuturage ngo barebe ibyo bakora kuri iyo kampani iri kuduhemukira mu masezerano twagira uyu munsi ikintu tuje gusaba ni ukugira ngo batubarize kampani duhe ibyo tugomba ntabwo turi kuyisaba ibyo tutakoreye ntabwo ni ibintu biri mu masezerano ntabwo ari byiza ko rero tuba twaje hano iba yabikemuye ntari cyo tuyisaba nuko yasaba iki kigo cyacu kigabasha guhereza umukozi ibyo akeneye kuko nibyo yakoreye nibyo ahabwa n'itegeko ku murongo wa telefone twavuganye n'uhagarariye kampani ya Master Build mu Rwanda bwana Christian Benimana maze avuga ko nabo batunguwe no kumva abaturage baje ku ntara kubaza iki kibazo cyakora uyu muyobozi nawe yemera ko hashobora ko hari amakosa yabayeho ariko ngo biteguye kwicarana nabo abaturage kugira ngo bihabwe umurongo ndanje byantunguye kuko ubukemuro gishize twahuye naho abaturage turi kumwe n'inzego z'ubuyobozi z'akarere twumvikana ko muri iki cyumweru bazaza bakadusanga kuri chantier ibyo bibazo tukabitubwira tukabiganiraho tukabyigaho hanyuma ibiri ku rwego rwacu tukabikemura ibitari ku rwego rwacu kandi nabwo ubwo nyine bikajya mu manza cyangwa se mu nkiko niba ari ko babyifuza nubwo turi batari ko tubyifuza ubwo rero nanjye byantunguye kubona basubiye ku karere no mu ntara ntabwo nzi icyatumye bafata icyo cyemezo kuko nta muntu ntabwo ntekereza ko hari umuntu wanze kubakira kuri chantier yacu icyo kibazo tugikemura niba ari n'amakuru muza gutanga mubabwire ko rwose twe turahari dutegereje nyine ko babizana ibyo bibazo kugira ngo tubyigeho tubikemure tugare nabo bavuze ko ngo ari ikibazo cy'amasezerano ngo mwagiye mugirana mu kazi mutubahirije ubwo ni ibintu biba bitarumvikanweho wenda neza cyangwa se abantu batumvikanaho kimwe ariko bitavuga yuko uko umuntu umwe abyumva ariko bigomba kugenda nta masezerano atagira inenge abaho ariko nanone nta muntu warakoze ikintu atafite ko yagikoze ariko nta muntu twambuye nta muntu tutishyuriye igihe kandi nibyo bindi byabiburamo niba ari imibare yakozwe n'abo umuntu yayikosora niba hari nta muntu udakosa icyangombwa ni uko ibintu bikemuka bitagiye mu mahanga ntago nzi ikibyihishe inyuma kindi ariko nta kintu kidasanzwe kirimo rwose ubu butumwa twongera kuba hano kubabwira bongere batugane baze niba hari umuntu uvuga ati sinshaka gusinya igipapuro abivuge abitubwire nibatugane batuganirize batubwire ibibazo dufite tubiganireho tubikemure kandi bizakemuka mu mahoro nibaze badusange tuganire twitonze nta mahane arimo ibibazo tubyumve tubikemure niba hari ibihari twashatse kumenya icyo ubuyobozi bw'intara y'amajyaruguru buvuga kuri iki kibazo maze tubibajije guverineri w'intara y'amajyaruguru madame Dansira Nyirarugero mu butumwa bugufi yatwoherereje twahinduye mu majwi yagize ati murakoze iki kibazo twakimenye hagendewe ku myanzuro yavuye mu nama yahuje ubuyobozi bw'akarere ka Musanze Burundi Company n'abaturage bakoreye company twavuganye n'abahagarariye Mass Company bemera kandi batangira gukemura iki kibazo hakurikijwe itegeko rigenga umurimo mu Rwanda abaturage barenga 500 bakoranye n'iyi company ya Mass Burund ngo nibo bafitanye ibibazo nayo byo kudahabwa ibikuye mu masezerano bagiranye iki kibazo kandi ngakaba atari ubwa mbere aba baturage bakigaragaraje inzego z'ubuyobozi kuko ngo mu minsi yashize ubuyobozi bw'akarere ka Musanze bwashatse kugikemura gusaba aba baturage bakaba bavuga ko babona ntacyo bitanga ngo akaba ariyo mpamvu yiyambaje ubuyobozi bw'intara y'amajyaruguru hagati aho ngo bakaba bategereje ibigiye gukurikiraho kugira ngo barebe ko bavanwa mu gihirahiro Gaston Nirembere BTN TV
Niko papa ko. Kamisha. Twende bagiye kukubaza. Nyuma yaho umuguriye ukora gutegura indyo yuzuye ko ntakintu ugeze umbwira. Wabonye nakigenda se? Se nawe wigiza ngana. Buse nubona ko umuryango washari ikintu cyahindutse. Ndakibona pe abana barasa neza nibakirwaragurika bafite ubuzima bwiza pe. Ariga se nibyo gusa. Wese no zugunurwa guhondobera wagira ngo ariwe natsetse. Babyeyi, indyo yuzuye ni isoko y'ubuzima buzira umuze. Ijambo ry'Imana ritwibutsa ko dukwiye kurinda imibiri yacu tukayitaho dufata amafunguro dufitiye akamaro kandi tukayafatira ku gihe. Icyiza ni uko buri muntu wese ashobora kubona indyo yuzuye ijyanye n'ubushobozi bwe. Indyo yuzuye igizwe n'ibirinda indwara, ibitera imbaraga n'ibyubaka umubiri. Ubu butumwa mubugejejweho n'umuryango Help Child Rwanda. BTN Event Live. Uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona nkubona ibirori, inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube, Facebook na Private Link. Nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo nibatugane, waduhamagara kuri 0788452445 cyangwa 0788654658. BTN turayoboye muri service za live. Mukomeje gukurikira amakuru hano kuri BTN TV na makuru yo kunyura kuri website yacu ariyo www.btntvrwanda.com. Ushobora kujya ukadukurikira gatanu kuri gatanu. Amakuru twabateguriye munyemeye tuyakomereza hano mu mujyi wa Kigali mu kagari ka Mumena ni mu murenge wa Nyamirambo mu karere ka Nyarugenge. Umuturage hashinje uwitwa Kizito hafite amaparte mu buhemu ndetse n'ubwambuzi nyuma yo kumuha amafaranga agera ku 840 akamwizeza kumushyiramo ibikoresho kugeza na nubaka atarabihabwa, none akabasaba ko yasubizwa amafaranga ye cyangwa se agakorerwa ibyo bamubwiye. Byinshi kuri muna mugenzi wacu Ndahiro Valenti Papi. Nitwa Gatabazi Emmanuel. Nari ntuye ku Gisozi bitewe n'impamvu nari mbonye z'akazi hano ku Nyamirambo. Ndi ubwanjye ndizira nzanje gushaka inzu yo kubamo. Nibwo naje gusanga aho bita kwa Kizito. Irindi zina rye ni bari ya Ruben warinde nore mpamburesenze. Ndaza abanyereka inzu nziza yindi yari iri imbere yayo gatoya. Ubwo igihe kigeze aho kugira ngo iyo nzu abari yonza kureba, ndaza nsanga bayihaye abazungu ngo ninge mu yindi nzu. Iyo nzu nayo barayinyereka ariko bambwira ko nta bikoresho birimo, nimara kwishyura bazampereza ibikoresho. Nibwo rero twahanye umunsi wo kugira bashyiremo ibikoresho. Kuri 17 ndaza umugabo ndamwishyura, arambaza isi uzaza mu nzu ryari, ndamubwira nzaza kuri 19 ubwo hari kuba ari ku cyumweru kuko ne namwishyuye kuwa gatanu. Arambwira nta kibazo icyo gihe uzasanga bakoze amasuku inzu bayisukuye bashyizemo n'ibikoresho byangombwa nkenerwa nk'umuntu mu gikoni cyangwa se nk'ibikoresho bya paritemo. Nibwo rero nagiye mu rugo nditegura ndimuka ku saa ya 9 nibwo nari ngeze hano. Masanga umukozi aranyakira ngeze mu nzu, angeje mu nzu nsanga nibwo bari no kuyikora amasuku yewe ntibaranayisasa n'uburiri. Ubwo guhera kuri ako kanya mpita mpamagara nyine nyirapartement ndamaze se bite ko nishyuye kugeza kuri aka kanya ukaba utari kunshyiramo ibikoresho. Arambwira noneho ihangane byari weekend ku wa mbere nzagushyiramo ibikoresho. Ndabwira nta kibazo. Saa 5 no yabanje kumpereza ya 3 arayica, mpi ya 5 arayica, mpi ya 11 arayica, njya kwishyura rumu. Kabwo na mbere yaho mbere yuko nza kuza hano nishyuraga rumu yo ndaramo umunsi ku munsi. Ubwo urumva ibikoresho byanjye nabizanye mbishyira muri salo. Kuva icyo gihe ntegereza ko bashyiramo ibikoresho ngo njye mu nzu nk'umuntu. Umunsi ukurikiyeho ndamubaza se bite ko ndi mu nzu ko nta kintu mumpindurira bimeze bite. Ngo ihangane ndahuze uze kunsanga kuri hoteli ariko unzaniye n'ibyangombwa nkenerwa. N'ubu ngubu akariste ndagafite ndamubwira nta kibazo, ndaza kuza mfata envelope ndayipfunyika ndayimushyira nk'umuntu wari wambwiye ngo uze kuyimugezaho, noneho umwereka ibyo nshaka abari ibyo anshyirira mu nzu. Ndongera ndagenda kugeza kuri itariki akarengane mfite ni kamwe. Ari inzu ye ntashaka kunshyiramo ibikoresho, ari ukunsubiza 840 by'amezi abiri namuhaye ntashaka kubinsubiza.
ngikibanze ngo nuko nageze mu nzu ngo nshyiramo ibikoresho kandi kuva nashyira ibikoresho muri salo ndabwiza ukuri n'umuntu wese ubyumva ntago nigize njya mu nzu ye n'abakozi babyemeza bahaba umunsi ku munsi y'umusekirite yabo muzamu kugeza kuri aka kangi ndabifata nk'ubwesikoro cyase n'ubuhemu kuko niba atansubiza amafaranga yanjye ngo njye gushakira handi ntashyiramo ibikoresho nkuko twabyumvikanye nk'ibikoresho bya apartment ese nk'umuntu ufite umuntu utekereza akagenda akaryamana amafaranga yanjye arumva nge nzabaye kugeza kuri aka kanya inzu ye ntayo nshaka nansubiza amafaranga yanjye njye gushakira handi kuko ndabona n'undi nubwo najye mu nzu ye hari igihe byazambera ikibazo ugasanga turaruhanyije umunsi ku munsi koze mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi byinshi kuri inkuru ni makuru yacu ku buryo burambuye ku isaha y'3 z'umugoroba ntimuze gucikwa makuru twabateguriye tukirano mu Rwanda reka twerekeze mu ntara y'Iburasirazuba aho umunyamabanga nshinga bikorwa w'akagari ka Nyakanazi yatawe muri yombi n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB nyuma yo gukubita umugore we akamukomeretsa ndetse ngo akanamukandagura mu nda ashaka kumukuramo inda imiyobozi yatawe muri yombi ku munsi w'ejo kuwa kabiri tariki ya 21 Ukuboza nyuma yaho umugore we w'imyaka 20 y'amavuko bamaranye amezi 6 babana mu buryo butemewe n'amategeko amuregeye ubuyobozi akanagaragaza ibimenyetso umugore w'uyu muyobozi yavuze ko yamukubise umutwe mu maso ava imyuna amukubitisha umutwe mu gitanda ndetse akanamukandagura mu ndashaka kumukuramo inda amakuru akavuga kandi ko uyu mugore yakubiswe nyuma yo kubwira nyina w'uyu muyobozi ko ari umugore we ngo kuko yari yaramushatse mu buryo bunyuranyije n'amategeko Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Murama Mutuyimana Pauline yatangaje ko kuko bataye muri yombi uyu muyobozi hazira gukubita umugore we yagize ati yagiranye amakimbirane n'umugore we bigera naha mukubita bimuviramo kujya kwa muganga ati na amakimbirane asanzwe bageranye yo mu rugo umugore afite imyaka 20 bamaranye amezi 6 ndetse yanamushatse mu buryo butemewe n'amategeko Mutuyimana yasabye abayobozi bo mu nzego z'ibanze kumenya ko bakwiriye kuba intangarugero kubo bayobora bakamenya kwitwararika mu rwego rwo kudatanga isura mbi mu bo bayobora kuri ubu uyu mugore w'uyu muyobozi akaba arwariye mu bitaro bya Rwinkwavu mu gihe umugabo yashyikirijwe RIB ishami rya Rwinkwavu akagukurikiranyweho icyaha cyo gukubita ndetse no gukomeretsa naho bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Kiramuruzi mu karere ka Gatsibo baravuga ko bagejeje igihe cyo gufata indangamuntu ngo babure uko bayifata bitewe nuko badafite umukozi wo mu irangamibere Jean-Pierre Kamanzi arakomeza ni inkuru ku buryo burambuye ku kibazo cyo gutunga irangamuntu ni kimwe mu bibazo abaturage bo mu murenge wa Kiramuruzi mu karere ka Gatsibo bagarukaho ko serivisi zo mu irangamibere zadindiye mu gihe cyo gushaka irangamuntu haba ku rubyiruko n'abasaza n'abakecuru bazikeneye ngo ibintu bituma bagirwaho ingaruka zo kutabona serivisi zose zishingiye ku irangamuntu mu buzima bwa buri munsi igendanye n'irangamuntu muri ibyo ngibyo byo nshobora kuvuga ku ruhande rwacu mu rubyiruko yego dushobora nko kujya hariya nko ku murenge bakajya kudufotora bityo nyine ukaba utagize amahirwe yo kujya imbere cyangwa se ukaba uri inyuma kandi abana na urabyumva ari benshi cyane kabisa rero yagiye nyine bijya bigenda gutyo gake gake ingaruka ziva kuri abo bana nuko no gutya nshobora nko kujya ahantu yego nshobora kuba nsoje amashuri cyangwa se nkatwe tukiga najya gukora nk'icya leta narafata irangamuntu kandi diplome ifite kuza yanditse no muri amazina ari ku irangamuntu so biragoranye cyane kuba umuntu adafite ikintu kimuranga kabisa ikibazo cyatumye nadafata nyine batamfotora nuko bagiye kundeba muri sisiteme ngo barambura kandi mama ye aranyandikishije turi benshi bagereye na 20 batarafotora harimo kudakingirwa kandi n'indangamuntu ifite akamaro kuba nayifite rero icyo ni igihombo zabaga ari mu kajagari ubundi tasibira ihita zigendaga ikiziguru ariko ubu ngubu ntabwo baratubwira irangamuntu iba ikenewe cyane kuko hari amahirwe utabona udafite irangamuntu nk'akazi irangamuntu iba ikenewe kubera ko hari amahirwe ubura igihe udafite irangamuntu hari nk'akazi utakora udafite irangamuntu bakomeza basaba ko itangwa ry'irangamuntu ryajya ryihutishwa igatangirwa igihe nk'ubu tuvuze nko ku irangamuntu iyo cyifuzo cyane cyaba ari uko nyine nkakuriya baba baranditse ngo nyuma y'iminsi 30 irangamuntu y'umuntu izaba yaje yaba bikoraho nyine bakagerageza kubyihutisha zikaza vuba kabisa bivuze nuko babikora vuba nyine amarangamuntu akazi icyifuzo dusaba ni ukugira ngo tubone indangamuntu
Umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kiramuruzi Vestine yankurije avuga ko ari ikibazo bari bafite ngo bitewe n'uko unamukozi ukora mu irangamimerere bari bafite. Koko nk'uko mubivuze, ibyo muvuga ni ukuri, dufitemo urubyiruko rwinshi, baba abanyeshuri ndetse n'abatari abanyeshuri batarabona indangamuntu, ariko kubera impamvu zitandukanye. Hari imiterere ya benshi dufite ku buryo kubaseriva bose babone ibyo bifuza bitewe n'ingano yabo, kandi umukozi w'ishinga agomba gukora izindi nshingano atari ugufotora gusa, ugasanga ntabwo bose baboneye serivisi kimwe ngo bafotorwe. Ariko icya kabiri, abo usanga binagoranye, hazamo no gutinda, ugasanga n'imyaka 13 yayirengeje 17, ni babandi ababyeyi batarandikishije. Ugasanga ababyeyi babyaye abana, ariko mu by'ukuri imirangamimerere ntabwo baje kubandikisha. Iyo batamwandikije imirangamimerere rero, biragoye ko yakwifotoza. Yifotoza ari uko afite nimero yo kwibarura, nimero y'ibarura cyangwa se nimero imufasha kubasha kwifotoza. Abenshi rero usanga batanditse. Icya kabiri, nanone usanga hari n'abandi baturage dufite, hari n'abandi dufite imyaka 30 na 40 bagenda bakiyicarira iyo ngiyo, noneho bakibuka yuko bagomba gufata indangamuntu, ari uko babonye ko serivisi bakeneye ahantu hamwe na hamwe bibasaba indangamuntu. Ugasanga umuntu yagiye iyo yicarira kirarirashya, yabona bwo gukingira bisaba indangamuntu, yabona kujya kwivuza bisaba indangamuntu, akabona kuza irangamimerere kugira ngo abashe kubona indangamuntu cyangwa se abone nimero ishobora kumufasha kubona serivisi akeneye zitandukanye. Icyo dufite nk'igisubizo rero cya mbere ni ubukangurambaga, ni ugukangura abaturage kugira ngo bajye bandikisha abana babo mu irangamimerere hakiri kare. Icya kabiri, ntibagategereze ko umwaka wa nyuma wemerera umwana gufata indangamuntu imyaka 15 ategeze aribwo baza kureba. Abenshi baba bicaye babizi neza ko abana babo batabaruye, bagategereza ko imyaka 15 ategereje gufata indangamuntu baza bati ntabwo urimo. Ugasanga bitumye rimwe na rimwe basiragira bitari ngombwa, kubera ko iyo bakurikirana mbere bakamenyekana mbere ko batarimo, n'impamvu zabiteye abenshi abana bisobanukiwe bagiye barimo bamwe na bamwe bakuze bakabisobanurirwa mbere, bakaba barabikemuye ku buryo igihe cy'umwana cyo kubarurwa no gufotorwa ngo indangamuntu kigera nta kibazo afite. Rero ni ubukangurambaga nk'abayobozi biri mu nshingano zacu ko abaturage bamenya serivisi bagomba guhabwa, ariko nabo icyo basabwa kugira ngo baba bo ndetse n'abo baba barabyaye bajye babona uburenganzira bwabo bitabagoye. Ikindi ngira ngo munagera niba mwageze ku murenge mwabibonye, dufitemo urubyiruko rwinshi koko, dufitemo n'abakuze benshi bagiye barimo mu by'ukuri badafite amarangamuntu. Ubwo byatumye biniyongera cyane, kuko umukozi ushinzwe irangamimerere muri iyi minsi ushobora ukwezi n'icyo tutamufite, byatumye hiyongera nyine umubare w'abantu batabonye serivisi, ibyo bibazo biba byarakemutse. Ariko twabonye uri mukozi ugomba kutwunganira muri izo serivisi zirebana n'izo leta sivile yakoraga, kugira ngo ibibazo dufite bibashe kugabanyuka, by'umwihariko abaturage bacu babashe kubona urukingo ntibacikanwe, kubera ko irangamimerere yabo itujuje icyo nakwita ngo bisabwa kugira ngo babashe kuba bakwikingiza ndetse no kwivuza byose. Akomeza avuga ko itangwa ry'irangamuntu rigiye kugenda neza, ngo kandi ko n'abacikanwe bose bazafashwa kubona irangamuntu mu gihe cya vuba. Janvier Kamanzi, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Hanze y'u Rwanda ni amakuru tugiye guhera muri Repubulika ya na Demokarasi ya Kongo. Hari inyeshyamba z'umutwe wa M23 zongeye kuvugwaho kugaba igitero ahitwa Runyoni muri teritwari ya Rucuru, ni muri Kivu ya Ruguru muri Repubulika ya na Demokarasi ya Kongo. Igitero kikaba ari icya kane kigabwe ku ngabo za Leta gikozwe na M23 kuva ku itariki ya 7 Ugushyingo uyu mwaka. Uyu mutwe wa M23 ntacyo uratangaza kuri iki gitero, ukaba ukunze kandi guhakana ibitero ushinjwa na FARDC, ariko ugasaba ko Leta isubukura ibiganiro bagatahuka mu gihugu byemewe. Mu mpera z'ukwezi k'Ugushyingo, FARDC yatangaje ko iri kugenzura ibirindiro by'ahitwa Ngugo muri Groupe Mahi ya Rugari na Nyasisi muri Groupe Mahi ya Kisigari, ni nyuma y'imirwano ikaze bivugwa ko ingabo za Leta zahanganyemo n'abahoze mu mutwe wa M23.
wa 20 gushinga bacunga umutekano muri parike y'Ibirunga ku nkengero z'igiturage cya Bakina bavuze ko bagabwe igitero n'umutwe wa M23 ndetse nahitwa Mikeno muri territoire ya Rucuru. Ibibazo by'umutwe wa M23 byongeye kuvugwa mu kwezi ko gushinga uyu mwaka ubwo Kongo yatungaga gatoki bihugu birimo u Rwanda gufasha umutwe wari waratsinzwe. Igisirikare cy'u Rwanda cyamaganye ibyavuzwe ko cyateye inkunga uyu mutwe ahubwo ko haba bivuga ari abashaka guhungabanya umubano mwiza uri hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Mu yandi makuru avugwa hanze y'u Rwanda, mu gihugu cya Uganda hadutse umutwe mushyuri kwica abapolisi ugambire guhirika Perezida Yoweri Kaguta Museveni. Inzego zishinzwe umutekano za Uganda zataye muri yombi abantu 8 babarizwa mu mutwe mushya witwa Uganda Coalition Force of Change umaze igihugu bibitero kubashinzwe umutekano bakiriya gihugu na bamwe mu basivile. Umutwe ushinjwa kugira uruhare mu bitero biheruka kugwamo abapolisi 4 ba Uganda byanibiwemo imbunde nke bakoreshaga. Polisi ya Uganda ikavuga ko mu makuru yakusanyije yasanzuri ya mutwe wari ufite ibirindiro bibiri mu karere ka Mityana ari nabyo abarwanyi babo bifashishaga bagaye ibitero ku bapolisi ba Uganda bakabica. Umuyobozi w'uriya mutwe Makumbi Mosha Elias Engine ya nyuma yo gufatwa yavuze ko bashakaga abarwanyi biganjemo mu karere ka Wakiso mbere yo kubajyana mu birindiro bya biri muri Mityana bagahabwa imyitozo yibanze mu kurwana intambara y'inyishyamba. Nyuma y'imyitozo yavuze ko abarwanyi ba UCFC bahabwaga ibikoresho ubundi bagashishikarizwa kugaba ibitero kuri polisi intega ruguhiri ku butegetsi buriho muri Uganda. Abarwanyi buriya mutwe bakaba baratawe muri yombi bitegura kugaba ikindi gitero kuri stasiyo ya polisi yahitwa Sekanyonyi mu rwego rwo kwica abapolisi babona nk'imbogamizi mu rugamba rwabo rwo guharanira ukwishyura ukizana. Naho ministri wo muri Madagascar yavuze ko yoze mu gihe cy'amasaha 12 akarokoka ni nyuma yuko indege ya kajugujugu yari arimo ikoreye impanuka mu nyanja ubwo yari mu gikorwa cy'ubutabazi. Hananiwe cyane arimo kongera kugarura imbaraga ariko ngo byihigezweho y'abarwayi. Ministri ushinzwe polisi Serge Gere yagize ati si igihe cyanjye cyo gupfa. Abandi bayobozi babiri bo mu rwego rushinzwe umutekano bayi bari kumwe nawe muri iyo kajugujugu nabo barokotse. Iryo tsinda rikaba ryari ririmo gushakisha mu gace ko mu majyaruguru y'u Burasirazuba bw'icyo gihugu aho ubwato butwara abagenzi bwari bwarohamiye. Umunsi w'ejo kwa kabiri abayobozi bakaba baravuze ko abantu batari munsi ya 39 bapfiriye muri iyo mpanuka y'ubwato. Kuri Twitter, Perezida wa Madagascar André Rajoelina yihanganishije ababuze ababo muri iyo mpanuka y'ubwato. Naha icyubahiro bwanagere n'abandi bashinzwe umutekano babiri bageze ukwabo muri uwo mujyi wo ku nkengero y'inyanja wa Mahambo. Ntibiramenyekana icyateje impanuka yo kuwa mbere ariko bwanagere w'imyaka 57 inyuma y'iyo mpanuka yavuze ko yoze kuva saa moya n'iminota 30 za mu gitondo zo mu ijoro ryakeye kugeza saa moya n'iminota 30 zo muri iki gitondo akagera aha hitwa i Mahambo. Yavuze ko nta bikomere yagize ariko yongeraho ko yumvaga konje. Uganagere yabwiye abaturage b'Imahamba ati nifuza gusa ko mwatangaza iyi video kugira ngo umuryango wanjye uyibone, habo dukorana bayibone, abagize guverinoma bayibone. Ati ndi muzima kandi meze neza. Naho umukuru wa polisi Ravuavi yabwiye ibiro ntaramakuru AFP ko Uganagere yakoresheje imwe mu ntebe zo muri kajugujugu nk'ikintu cyo kogeraho mu mazi. Ubwana Ravuavi yagize ati buri gihe yabaga hafite imbaraga mu mikino hati kandi yakomeje uru rwego rw'imbaraga ari na ministri nk'ari umuntu w'imyaka 30 hatafite ubushobozi butangaje cyane bwo kuguma tuje mu bibazo bikomeye. Mbere yuko mu kwezi kwa 8 uyu mwaka hagirwa ministri Bwanagere yari yarabaye umupolisi mu gihe cy'imyaka igera kuri 30. Naho bimwe mu bihugu by'u Burayi byatangiye gushyira ingamba zikakaye zo kwirinda COVID-19 zizatangira kubahirizwa nyuma ya Noheli hagamijwe guhangana n'ubwoko bwa virusi yayo yihinduranye yiswe Omicron bukomeje gukaza umurego. BBC yatangaje ko guhera ku itariki ya 28 Ukuboza uyu mwaka Ubudage bwategetse ko abahura mu buryo bwihariye batagomba kurenga 10 kandi imikino ikagiba nta mufano uri muri stade utubyiniro natwo tuzafunga imiryango. Portugal nayo yategetse ko kuva ku itariki ya 26 Ukuboza imihuro ibereye hanze itagomba kurenza abantu 10 kandi n'utubyiniro tuzafunga imiryango. Gukorera mu ngo bizaba ari itegeko kugeza ku itariki ya 9 Mutarama umwaka wa 2022. Naho muri Suede
Oguhera ku itariki ya 22 Ukuboza ubwo ni kuri uyu munsi utubari na restaurant byemerewe guha service abantu bicaye gusa kandi buri wese yasabwe gukorera mu rugaho bishoboka ubuhorandi bwo ku itariki ya 22 Ukuboza bwashyizeho gahunda ya guma mu rugo naho ubwongereze bwo bumaze igihe bwarashyizeho ingamba zikakaye zirimo na guma mu rugo ndetse n'ibihugu byinshi mu bwami bw'ubwongereza byabujije abantu guhurira hamwe ni mu gihe umuyobozi w'ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima mu Burayi ariwe Hans Krug yabwiye Reuters ko umugabane ugiye guterwa n'indi nkubiri y'icyorezo cya COVID-19. Magaze ma Colombi tea terwa ishema no kurimba wambitswe n'aya magazine y'abasirimu atambuka mu bimbere agahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura n'umucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original magaze ma Colombi yivanira burayi. Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB. Telefone ni 0788 68 73 4 na 0788 54 37 08. Ntukikwe kuri Novelas TV. Nitwa Carmen. Iyi ni inkuru y'uburyo nageze muri Afrika. Carmen afite urukundo ndetse n'ibyiyumviro byo kwibera muri Afrika. Kibabaje ariko kugira ngo bigereho agomba kubirwanira. Irebere byihariye urugendo rwa Carmen na Julia muri seri nshya yitwa Duvi kuri Novelas TV kuri sheni ya 33. Kugira ngo utacikwe n'ibyiza, gura ifata buguzi ryawe rya Canal Plus uyu munsi ukoresheje MTN Mobile Money. Aho ukanda akanyenyeri 182 akanyenyeri 3 akanyenyeri 4 akadirisha. Ku bindi bisobanuro, gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa uhamagare kuri 22 00. Noheli ishyushye na Yes Phone kimwe na Phantom X twabazaniye Come On 18 na Come On 18 Premier zihuje kugira rame ya gigabyte 8 n'ububiko bwa gigabyte 256 n'izindi nziza cyane ku giciro cyo hasi kandi iyo uguze imwe uhabwa indi ya kabiri. Tutibagiwe izindi mpano zishimishije, uhabwa ukimara kugura ukanashyirirwamo antivirisi hifashishijwe imashini yabugenewe. Uguze wese itashyirwa muri tombora y'ibihembo bihebuje nka moto nshyashya, miliyoni y'amanyarwanda, televiziyo, frigo n'ibindi. Wadusanga mu mujyi iruhande rwa City Plaza cyangwa Nyabugogo iruhande rwa Airtel Center. Hose harangwa n'igitelefone cya rutura kimanitse ku iduka cyanditseho Yes Phone. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788 211 325. Muri Yes Phone umukiriya ni umwami. Kiri mu makuru reka nakire mugenzi wacu Jeanne Paul Dushime nawe tugeze amakuru avugwa mu mikino. Jeanne Paul, mu Rwanda byifashe bite? Mu Rwanda dutangiriye kuri championnat irimo ikomeza mu mikino watangiriye iyindi watangiye saa sita n'igice uri kubera kuri Stade Regional y'i Nyamirambo. Ikipe ya Mukura yari yasuye ikipe ya Gorilla mu mikino maze iminota igera kuri 20 gutangiye igitego kimwe cya Mukura cyabonetse ku munota wa 9 cya Moise Nyarugabo nicyo kiri gutandukanya impande zombi. Urumva ko mu minota 20 ya mbere ikipe ya Mukura yamaze kuba ireba mu izamu. Sibyo, umukino wa Mukura iri gukina na Gorilla Football Club, undi mukino ukurikira urakomeye Rayon Sports iraza gukina n'ikipe ya Polisi FC, mu gihe ikipe ya Etincelles nayo iraza kuba iri mu kibuga. Ikipe ya Etincelles iraza kuba ikina n'ikipe ya Gicumbi Football Club, ni umukino uza kuba ubera kuri Stade Umuganda. Uwo mukino uraza kuba ukomeye. Nibyo navugaga rero, ikipe ya Mukura ifite igitego kimwe ku busa bwa Gorilla, igitego cya Moise Nyarugabo ku munota wa 9 nibwo yagitsinze, no munota 21 bagezeho. Rayon Sports irahiti hakinira kuri Stade Regional na Polisi. Indi match ni ya Etincelles na Gicumbi ku Muganda, Etoile de l'Est Ngoma hakiri ikipe ya APR Musanze hakiri ikipe ya Marine kuri Stade Ubworoherane. Ku munsi w'ejo hari imikino, tuzagenda tuyigarukaho, harimo match ya Gasogi n'ikipe ya S Kigali izabanza ku isaa 6 n'igice.
mugiye mu magare rero timu Rwanda yitegura Tour du Rwanda batangiye imyitozo ku munsi wabo wa mbere bakoreye mu mihandiva Musanze yerekeza Igicumbi hari umusozi witwa Itetero uzanyurwaho kuri Tour du Rwanda inshuro ebyiri rero bawuzamutse batangira bamenyera iyo mihanda ya Tour du Rwanda ari nako muri Ferwasi barishimira ko kuri uyu munsi buzuzaga umwaka wa kabiri bayobora Ferwasi barangajwe imbere na Perezida wa Ferwasi Murenzi Abdara ndetse nabo bafatanyije kuyobora rero ni bakomeze bategure Tour du Rwanda neza cyane. Iburayi Juventus yaratsinze Cagliari ibitego bibiri ku busa Atalanta nayinganya n'ikipe ya Genoa ubusa ku busa bituma ikipe ya Juventus de Tire irarushwa amanota ane n'ikipe ya kane ariyo Atalanta yanganyaga n'ikipe ya Genoa ubusa ku busa. Muri Espagne Villarreal yero Savmanis yanyagiye ikipe ya Deportivo Alaves ibitego bitanu kuri bibiri Gerard Moreno Borae Dia bibiri Jeremy Pino ndetse na Gerard Moreno watsinze nawe bibiri muri uwo mukino mu gihe Perez Ponis ndetse no Leta Jose rubatsindimo za Marira Deportivo Alaves. Match ariko mu Sevilla yanganyije na Barcelone kimwe kuri kimwe Papu Gomez ku ruhande rwa Sevilla Ronald Araujo ku munota wa 45 ku ruhande rwa Barcelone. Sevilla yarangije umukino ari abakinnyi 10 nyuma y'ikarita itukura hawe jiri kunde ku munota 60 w'umukino. Mugiye rero mu gihugu cy'Abongereza Arsenal yanyagiye ikipe ya Sunderland ibitego bitanu kuri kimwe n'umukino wa Carabao Cup kimwe cya kane Arsenal yageze muri kimwe cya kabiri kirangiza Arsenal hat-trick yo bita Eddie Nketiah yabafashije cyane. Mugiye rero Pierre-Emerick Aubameyang nabwo agaragaye muri uwo mukino umutoza akomeje kuvuga ko ari ikibazo cya discipline gikomeje kuba ingume Barcelona iramushaka ariko amakuru aturuka indani muri Arsenal aravuga ko Aubameyang atagurishwa mu kwezi kwa mbere ngo bazareka ajye gukina igikombe cya Afrika barebe ko yagaruka afite umutima ndetse no kwitangira ekipi ya Arsenal ndetse n'ibibazo bya discipline byaragiye ku ruhande ngo ariko kumugurisha ntabwo bari bumugurishe niyo makuru ari muri Arsenal. Arsenal ifite Monaco Vid ku bakinnyi batatu bitoroshye aba Sidi Kolasinac yaba Pablo Mari ndetse no bita Sambiro Konga abakinnyi batatu banduye Covid 19 dusoreze kuri Jules Kounde ma equipe akomeje kumwirukaho yaba Manchester United Chelsea na Real Madrid inyuma ikurikirana ya ma equipe mu gihugu cy'Ubwongereza ibyayo nuko gahunda zihagaze mu mikino muri rusange. Aha, urakoze cyane Jeanne Paul Dushime. Hanyuma amakuru ku buryo burambuye ya sporo ni sangahe saa 7 mukanya kugeza ku isaha saa 7 na 50. Urakoze cyane. Reka mbashimiye mwese twabanye muri aya makuru. Nshimira Jeff Nyonzima uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Mbibutsa ko isa saa 12 ari incamake z'amakuru ndetse ku isa saa 3 z'umugoroba hari amakuru ku buryo burambuye. Ntimuze gucikwa. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda.